dusenge imana itwigishe gushima twamamaze imirimo Yesu yakoze tumuririmbirishimwe kuko yakoze ibitangaza Teka kuko yakuze yewe nariko Imani shimwe teka kuko yakuze yewe nariko Yesu ni mwiza imbabazi z'Imana ivuga urukundo rw'Imana ivuga neza kugira kwayo kandi nzi neza ko gukora kwayo n'imigirire yayo ari amashimwe ava mu kanwa kacu turavuga ngo data wakoze ibikomeye kuko amaso yacu yarabibonye amatwi yacu yarabyumvishe kandi intoki zacu zakoze ku mirimo wakoze n'ibitangaza birenge byacu bigenda mu mirimo yawe Ingi byacu bitambuka aho wakoze imirimo. Data ndabizi neza ko uyu munsi turiho tuzindutse muri iki gitondo dushima. Ndabizi neza ko umuntu wese ahari yakwibuka ineza yawe, yakwibuka urukundo rwawe. Nyimira muri iki gitondo dufata akanya ko gushima. Tugushimira ibyo wakoze, tugushimira imirimo wakoze, tugushimira ibyo watuvuzeho, tugushimira ibyo wadusojeho. Tugushimira amagambo yawe meza yakomeje kudutunga tugushimira ihumure waduhaye mu mitima tugushimire data ko dutambukije tutari kwitambutsa watuvuganiye tutari kwivugira ndabizi neza ko byajyaga kudusaba imbaraga nyinshi ndabizi neza ko byajyaga kutugora kugira ngo tubashe kuvuga ariko twabonye neza yawe kandi data waratuvugiye ushirwe hejuru ya byose kurira shuti yanjye Yesu aragukunda nubwo uca muri bihe bigukomereye nubwo uca muri bihe bikugoye nubwo uca muri bihe bikuvuna ndetse birumvikana ko kukwikurira kwekurira kubera ko ibyo uriho urabonesha amaso yawe birenze ubwenge bwawe ukwiriye kurira kandi koko kubera ko ibyo urimo uracamo birenze imibereho yawe birenze ubuzima bwawe birenze kwihangana kwawe birenze kuvuga data ndabizi benshi bararuciye bararumira kuvuga byaranze bibazo byamubanye byinshi bigeze ku kuvuga biranga ndabizi neza ko cuti yanjye byarakugoye ndabizi neza ko wabonye by'amaso yawe yakanzwe nabyo ndabizi neza ko wababaye ndabizi neza ko wavunitse ndabizi neza ko warize bihagije ariko muri iki gitondo nyemerera wumve icyo umwuka avugana nawe umwuka avugana nawe muri iki gitondo ubuzindutse ubyutse
uracyaryamye ku buriri bwawe, urumva radio uryamye. Ndabizi ko rimwe na rimwe hari ubwo gusenga bikunanira kubera ko ibibazo bikubanye byinshi. Ndabizi neza ko rimwe na rimwe gusenga bikugora kubera ko ibibazo bikubanye byinshi, ariko nyemerera mvugane nawe muri iki gitondo. Ijwi riringinga, ijwi rya Mwuka w'Imana riringinga. Icyampa ukemera ukumvira, kumva iki ijambo rikubwira muri iki gitondo. Ndabizi neza umutima urasabana n'Imana. Nyemerera wumva icyo Mwuka amata kukubwira muri iki gitondo. Njyewe ubwanjye ntibwirije, mbwirijwe na Mwuka w'Imana uri muri njye. Hari icyo yifuza kuvugana nawe, hari icyo yifuza gukorana nawe, hari urwego yifuza gukoranamo nawe, hari inzira ashaka kumunyuranamo, hari amagambo ashaka kumva kuva mu kanwa, hari amagambo ashaka kumva kuva mu kanwa. Ineza y'Imana urayibuka. Ndabizi neza ko Mwuka w'Imana ashaka kuvugana nawe muri iki gitondo. Wenda urahagaze, wenda uri kugenda urazindutse, wenda uricaye, wenda urapfukamye, pozisiyo yose urimo, uburyo bwose urimo, Imana irumva gusenga kwawe muri iki gitondo. Imana irumva ikikuva mu kanwa muri iki gitondo. Imana irumva ikiva mu mutima we muri iki gitondo. Erega ndabizi ko abantu bataguteze amatwi ngo bakumve. Nta mafaranga wari ufite ni mu gihe, nta cyubahiro baguhaga ni mu gihe. Ahantu hose watambukaga bavugaga kuhise, bavugaga ko gihise, bavugaga ko ruhise. Ntiwari ufite ijambo mu muryango, mu kazi ntiwavugaga, muri bene wanyu wari ucecetse, bari baragucecekesheje. Nta mafaranga ufite, udafite amafaranga bamwima ijambo. Abandi bubaka ikinyoma tureba, bakacyubakisha amafaranga, ariko wowe warihanganye. Ijwi ry'Imana riravugana nawe muri iki gitondo. Ijwi ry'Imana yavugana nawe muri iki gitondo. Wakwemerera ijwi ry'Imana ukaryumvira muri iki gitondo. Nzi neza ku mubiri wawe, nzi neza ku buzima bwawe, nzi neza ku imibereho yawe. Data arayivangamo, data aragusesekaraho, data arasabana nawe. Data muri iki gitondo yiteguye kukwakira, kuko azi neza ko ariwe ureba. Data ndabizi neza ko ari byinshi byagoye abantu, ndabizi neza ko hari byinshi byavunnye abantu, ndabizi neza ko urugendo rw'ubuzima, ndabizi neza ko urugendo rw'ubuzima rurimo amahwa menshi yabujije abantu gutambuka, rurimo inzira nyinshi zigoye kandi zifite inzitizi. Abenshi bari batuye mu uyu mujyi bawuvukiyemo, bari umutse bawuvuyemo, warabananiye. Abandi bawujemo bawugezemo, urabananira. Abandi aho batuye ku musozi hirya hirya no hino, baturanye n'abarozi barabaroga buri munsi. Aho batuye ku musozi ntacyo babasha kuvuga. Aho batuye ku musozi bajya guhinga mu gishanga bakabyiba. Abandi nabo iyo bahinze ntago byera birarumba. Ndetse usanga umuturage cyangwa umuhinzi avuga ngo nye ntago nzageramo, kubera ko yagiye kureba agasanga ibyo yahinze atazi niba azabikuramo. Abandi baratekereza gukora business bagahomba, bagasigara nayo kwishyura inzu, yagira amahirwe nayo akayabona, yagira amahirwe akabona yo kwishyura Rwanda Reveni, yagira amahirwe akabona yo kwishyura imisoro, yagira amahirwe akabona yo kwishyura rwiyemezamirimo, yagira amahirwe akabona yo ayo kurangura. Ariko wamubaza asigaye akayabura, ukabona ntanezerewe mu byo akora uyu munsi, gasanga afite agahinda, gasanga afite umubabaro. Undi nawe yirwa zunguza ibingana n'ubushobozi bwe, ariko arakubwira ati nta kigenda. Mbese nihe bigenda ko abantu benshi bafite agahinda? Ugiye mu kazi nawe rimwe na rimwe ati ntibampembere igihe, ati ntibampima. Abantu benshi ugasanga bahora muri iyo mihangayiko ya buri munsi, bameze nk'abizengurukaho. Ariko ndabatangariza ko
hari abandi bacuruza bikemera, hari abandi bahinga bikera ndetse nta n'ubiba, hari abandi babitekereza bikagira umusaruro, hari abandi babitekereza bakabona amafaranga. Ariko ndagira nkubwire inshuti yanjye, imvura iraguye witeguye guhinga ndetse ukeza. Inshuti yanjye, itumba rirageze ugiye gusarura ibyo wahinze bandi byaranze. Shuti yanjye, uzindi tujye mu isoko gushakira abandi baburiye Imana yiteguye kuguha. Shuti yanjye, hari ikintu kimwe Imana yambwiye kukubwira kandi nugikora urasabana nayo. Nyemerera mu kanya uze kugikora, njyewe nawe tugikore, dukore ku mutima w'Imana, maze ubundi ubwo imvura igiye kugwa ugende guhinga imyaka yawe. Muhinzi wese arihambira akizirika, agafata imbuto akayijyana akayishyira mu butaka, kemera agasonza akaburaha, kavuga ati mu mezi atatu mu mezi ane nzaba ndi gusarura, nzaba ndi kubona umusaruro mwinshi. Ese niba ugira ubwo bwenge bwo kuba wabasha gutunga kubera ko wagize ubwenge bungana gutyo, nakahe kantu wakora ku buryo wakora ku mutima w'Imana ukanezeza umutima w'Imana? Twibuke dushime ineza y'Imana. Mwuka w'Imana arambwira ngo ushime ukore ku mutima w'Imana. Fata akanya utekereze ineza y'Imana, njye nawe dutekereze ineza y'Imana. Wibuke aho Imana yagukuye. Nyemerera niba uri kumwe n'umutware wawe, nyemerera niba uri kumwe n'umufasha wawe, nyemerera niba uri kumwe n'abana bawe, nyemerera niba uri kumwe n'abavandimwe, nyemerera niba uri wenyine. Ntabwo nzi uko umeze, ntabwo nzi ibihe uri gucamo, ntabwo nzi ibihe uciyemo, sinzi n'ibyo ugiye kwinjiramo, sinzi amarira umaze iminsi urira, sinzi agahinda umaze iminsi ufite, sinzi umubabaro umaze iminsi ufite, sinzi amakuba amaze igihe akugeramiye, sinzi induru, sinzi uruvugo barakuvuze, sinzi uburwayi umaze iminsi buri kukubabaza umubiri, sinzi imibereho imaze iminsi iri kujujubya, sinzi nawe, sinzi urubyaro rumaze iminsi uri kukutesha umutwe rwarakuvunnye, sinzi nawe, sinzi impamvu umugabo amaze iminsi ari kukujujubya, arataha saa kenda z'ijoro akunukira inzoga, ukibaza niba ari umusira avuyeho. Ibyo bimaze iminsi bikubabaza, bimaze igihe bigutera agahinda. Sinzi nawe, induru umugore aguhozaho, sinzi impamvu wahindutse umugore mu rugo hari umugabo nawe, sinzi impamvu abana barira bafite agahinda n'umubabaro, sinzi impamvu abana bumva urugo barutoroka bakagenda, sinzi impamvu ugenda ushaka kwivugisha wumva ugiye guturura mu muhanda, sinzi impamvu kubita umutwe ku rukuta, sinzi impamvu ufite amarira y'igihe kirekire, sinzi impamvu ufite amarira y'umubabaro, ariko hari impamvu rira. Uyu munsi tuzindutse muri iki gitondo kidasanzwe, wagiriwe umugisha wo gusengana nange muri iki gitondo, turibatuye turasinze, umva ukuntu ijwi ry'Imana rivugana nawe muri iki gitondo, umva ukuntu umwuka w'Imana avugana nawe muri iki gitondo. Nshuti yanjye, wumvishe byinshi, wabonye byinshi, wariye byinshi, washonje cyane, wambaye ubusa cyane, ariko umva nkubwire, umwanditsi w'umuhanga arangije arandika aravuga ngo mu isi ibintu byose ni umuruho. Uryama urushye, ubyuka urushye, uryama wirambura, bucya mu gitondo wirambura, kongera ukirwa wirukanka umunsi wose,
ibyo ubonye nabyo ni ntica nikize, utahana nabyo ubona amaganya ari yose, utahana nabyo ubona nta mashimwe ari muri wowe n'ubundi. Ariko muri iki gitondo ijwi ry'Imana riravugana nawe, kusanya imirimo y'Imana, nyemerera nge nawe dukusanya imirimo y'Imana. Fata akanya gato cyane wibuke ibyo Imana yagukoreye, wibuka aho Imana ikunyujije. Dawidi arangije avuka nabi, isa mujugunya mu ishyamba, ajya kuyagira intama. Ntago tubona amashuri Dawidi yagiye kwiga uko angana, ntago tubona ibyo kurya byiza Dawidi yari babitwereka, ntibatubwire imyambaro Dawidi yari yambaye myiza. Dawidi yagiye mu ishyamba, Dawidi agenda ageze mu ishyamba, asa n'ishyamba, anuka nk'ishyamba, ahinduka nk'inyamaswa, atangira kurwana n'inyamaswa zifite imbaraga, ahangana n'intare, ahangana n'idubu zitaza kurya umukumbi wa se. Dawidi arangije aguma mu bwo buzima yizengurukaho, ariko anezezwa nabwo. Bakuru be bari abantu bakomeye, Bibiliya irambwira ngo bari abagabo b'ibikwerere, bari abagabo beza cyane, bagabo bari bafite uburanga, bagabo b'abahanga bazi kurwana cyane, amajenerali akomeye. Dawidi ntago ibyo byamurebaga. Uyu munsi ikibazo uri guhura nacyo nuko uri kureba abari imbere yawe bateye imbere nyine, nuko uri kureba umuturanyi bamaze kugira amafaranga, bamaze kugira imbaraga zayo, bamaze gusa nayo, bamaze gukomera, warangiza ukabwira Imana ngo njyewe wampoye iki, none ko senga ntunyumve wampoye iki, njyewe uranziza iki kutampaye kandi abandi warabahaye. Gabanya ayo masengesho ameze nk'ay'abapfapfa, gabanya uko gusenga kumeze nk'uko abapfu, utangire gusenga gufite intumbero, kubwira Imana ngo noneho subije amaso inyuma, subije amaso inyuma. Igihe cya Dawidi kigeze, amaze kuba umwami, isi yose imwubara imbere, abaja n'abajaja bamwikubita imbere. Arangije ntiyatekereza abagore, ntiyatekereza icyubahiro, ntiyatekereza amafaranga, ntiyatekereza ko bari kumusingiza. Arangije bitakuma Imana ati mwigireyo mbereke, nibutse yankuye iyo ngiyo mu ishyamba, nibutse yampaye imbaraga zo kurwana n'idubu igapfa, nibutse yampaye kurinda neza intama data yampaye kuragira, nibutse iyo ngiyo yampinduye ikangira umwami. Nimwigireyo mwabaja mwe, mwigireyo mbere kuko bitakuma. Dawidi aritakuma, Dawidi arizihirwa, Dawidi aranezerwa, Dawidi aca umugara, Dawidi yuzura umunezero, yuzura ibyishimo. Ariko uyu munsi abo tubana nabo, abo tugendana nabo, ntibibuka ineza y'Imana, ntibuka urukundo rw'Imana. Amafaranga make cyane arakwibagije, icyubahiro gike cyane bari kugwakira kwibagije. Nyamara ndagira ngo nkubwire kudakwiriye kwibagirwa, kubera ku buzima bw'abantu buri kugira expired, kubera ku buzima bw'abantu buri kurangira mu minota mike cyane. Ese ni ryari uzashima? Fata akanya nge nawe dushime, twibuke ineza y'Imana. Ndabyibutsa umunsi umwe nigeze kuva ahantu bita Rukomo ku isoko, noneho nagombaga kuza i Kigali, kandi koko cyaragombaga kuza i Kigali. Mva hejuru mu rugo ndamanuka hepfo ku isoko,
mageze nshaka kuza Kigali umushoferi bitaga Mahungu wari ufite kwa Star niwe watwaraga abanyakigali abantu bava hari yabazi mu Kigali gafata nabandi kabasubizayo nanone sanga ntago ndi bumubwire ko nafite amafaranga kandi ari gushaka amafaranga mfata umwanzuro ndaza n'amaguru ndaza imoto zikanyuraho imagara akanyuraho modoka ikanyuraho nkabona ntago ndi bubashe gutega imodoka nta bushobozi ifite nta buryo ifite kandi ngomba kuza Kigali mfata umwanzuro ndavuga ngo ndagiye ko byagenda kose ngomba kugera Kigali shuti yanjye ndashaka wibuke imirimo Imana yakoze ku buzima bwa wibuka amagambo wigeze kuvuga ugeramiwe n'ibibazo wibuka imihigo wigeze guhiga bigukomereye bikugoye wibuka imirimo wigeze kubona y'Imana ugahiga nanjye naraje ndazamuka izuba ritangira kuva hari mu mpeshi izuba rirava gitondo saa 12 ryabaga ryatangiye kuva izuba rirava murabizi hari ya bizo ndaza ngezeho biti rurenge ku bitaro ndebye isi yose mbona ibaye umukororombya munisira zengurutse imfungiye amaferi mbona biragoye kugera Kigali bona nago byankundira ariko ndavuga ndagiye kandi ndagerayo ndamanuka bene ishyaka ndamanuka mu ifamu hasi ngeze hasi ku muvumba ndicara numva imbaraga zirashize inzara umunaniro izuba inyota ndangije mpiga umuhigo nicaye kuri icyo kiraro sinzabyibagirwa izuba riteye ubwoba inzoka ziguruka nkareba imbere yanjye hantu bita akabasazi nkabona ntahagera nkareba inyuma nkabona ntasubirayo ngo bikunde ndangije mpiga imihigo ikomeye ndahiga ariko kuko ndahiga mpiga umuhigo ukomeye bwira Imana ngo nungirira neza nkabona kugira neza kwawe nungirira neza nkabona ineza ya twabonye ineza y'Imana ese wowe ntiwahuye n'Imana uribuka aho waturutse uribuka ku bintu byose wabikurikiranyije bikanga uribuka aho mwagendanye uyu munsi batakiriho batagiye kuko abazima ese ninde uyoga kubeshya kuri mwiza kuryo bikubuza gushima Imana hey bantu baragushuka ngo uri mwizerega nawe ukabyemera se ninde wirwa kubeshya ngo uri umukire byatumye ugenda wabyimbije igikanu ninde wakubeshye kukomeye ari kubundi kuki abantu bakubeshye bakaguhejyana mu gihe nomu bantu benshi kuki bibwira ko bajya mu ijuru kandi bari kuvayo nta ujyayo Yohana yabanye na Yesu aramuvuga neza ndetse aramuhamya ndetse aravuga ngo inyuma yanjye harundu za aramuvuga neza abantu baramwumva ariko ageze mu nzu y'imbohe arabatuma tigende mu mumbarize ngo ni wowe Yohana yahamije ese ni wowe cyangwa harunduri inyuma naribeshye uyu munsi ugeze mu kaga yuvango mana niwe nakoreye cyangwa narayubye ese nakoze ibyaha bingana iki cyangwa ibyo nasenze ntago wabyumvishe benshi birije ubusa
bagomba kwicwa n'inzara. Ahago ndagira ngo nkubwire ibyo wicaye mu uyu munsi, bishimira Imana nshuti yanjye. Hari urwego uriho benshi barifuza kumera nkawe, nubwurira, nubwubabaye, nubwufite agahinda. Hari abifuza kumera nkawe, hari abumva bagera ku rwego ugezeho, hari abumva bashaka gusa nawe, nyamara wowe uracyumva ntaho uragera. Oya, hindukiza umutima, subiza amaso inyuma, ubwire Imana ngo mbonye ineza yawe. Nibutse wa munsi nariraga amarira ntazi uzampoza, ntafite uzampoza. Kabone nubwo umunsi ndi kurira, kabone nubwo umunsi ndi guca muri ibi, ariko nibutse ko hari umunsi wankoreye ikintu umutima wanjye ukanezererwa. Kabone nubwo mvuga ko nakuriye mu mibabaro, kabone nubwo mvuga ko nabyirukiye mu gahinda n'imibabaro, ariko uyu munsi nibutse cya gihe kumba narapfuye, nibutse ko cya gihe nagombaga kuba ndiho, nibutse ko cya gihe bitigeze bikunda na gatoya, nibutse imihigo nahize cya gihe. Nanjye ndayibutse. Nibutse imihigo nahize icyo gihe, nibutse imihigo nahahegiye nicaye, izuba ryahambanye ryinshi, inyota yahambanye nyinshi, ntareba imbere ngo mpabone, amaso yajemo ibikezikezi. Ntago nari nzi ko uyu munsi nzaba nicaye ku iyi mikro ngo mbe ndi gusengana nawe. None ni iki cyambuza gushima? Ese nuko imvura yanyagihe? Ese uyu munsi nuko izuba ryanyishe ndi kuzinduka nza gusenga? Ese nuko nahuye n'abantu kanabantoteza? Ese nuko nahuye n'ibyo ntifuzaga guhura nabyo? Nshuti yanjye, nta kintu na kimwe uyu mwanya cyampagarika gushima, nta kintu na kimwe uyu mwanya cyampagarika gushima. Ndabyibuka umunsi umwe nahize imihigo, nawe buka umunsi umwe ugeze guhiga imihigo, nawe buka intambwe zose Imana iguteje, nurangiza uvuge ngo nzamuriye Imana amaboko. Erega nubwo abantu ubona wabuze icyo ubaha, yewe hari abari hariya babuze abo babiha, ahubwo babuze abo babiha. Yasengera ubyara igihe kinini, ariko wibuke ko Imana yagukoreye n'ubukwe no gutarara ubona urwo rubyaro, abandi byaranze. Ariko wibuke ko umugabo atakukubita, ariko abandi barara bakubitwa. Kabone nubwo yaba gukubita, ariko mubwire ngo nawe igihe cyawe mwese kirabaze. Murambabaza nonaha, we muranziza ubusa, ariko ko mwese igihe cyacu ari gitoya. Waretse tukagihagararamo neza nshuti yanjye, waretse tukagifatanya amakaye gasigaye, waretse tugafata akanya gato dusigaje mu isi, tukavuga ngo data tukuramburiye amaboko kuko twibutse ineza yawe. Mu isi niho tuba, mu isi niho dutuye, mu isi niho tugenda buri munsi, mu isi niho turenganirizwa. Uracya ku wa mbere ukabyuka winanura kubera umunaniro, hari igihe ari n'umunaniro w'ibibazo, ariko hari n'ababyuka binanura kubera umunaniro w'umurengwe, kubera ko yari afite amafaranga ahagije, akajya mu kabari akanywa agasinda. Ukibaza uko gusinda n'ubundi kutamumaza inyota, ahora afite inyota y'icyaga, ahora afite icyaga ashaka kunywa, kandi ziramushuka, kandi ziramukoresha amahano, ndetse no kubyuka mu gitondo ni ikibazo. Inzoga zaragukoronije. Ndibuka umunsi umwe musaza arambwiye ati washatisha uti nutanywa uzaba imbwa. Ndabwira nzaba imbwa. Ati nutazinywa uzaba imbwa shatu, ugomba kunywa inzoga, utanyweye inzoga waba imbwa. Ntibiranze rero mbaye imbwa. Nuko ntadataha, aze gutaha nsanga yasinze ku muhanda, ari gutuka tutsi bitabaho, tukana bitutsi birenze uko watukana.
babere kumusukira amazi guhaguruka byanze ndabwira nk'ejo ni muze yewe nzibera imbwa rwose nzibera imbwa pe aho kugira ngo mbe kuri ariko wakwitekereza wakwisuzuma wasanga hari ibindi bigukwiriye ntago bigukwiriye ko unezererwa bingana gutyo ntago bigukwiriye kunywa ngo inyota ye gushira tekereza ko inyuma y'ikintu kikubwira ngo komeza unywe irindi komeza ufata irindi hari umugome wihishe inyuma ubundi ikibazo si ukunywa inzogerega ikibazo n'imbaraga zihishe inyuma y'icupa wanyoye hari umwuka wasa n'umutongerero batongereye mu nzoga buriya abantu benshi barabatongera abantu babayeho bari mu mitongero bya bindi ngo babatanzemo ibitambo buriya hari ibintu batongera bikagukurikirana impamvu kuri no kwisobanukirwa wamara kwisobanukirwa ukagira igihe cyo gusengera ubuzima bwawe nibyo wirukana ku buzima bwawe n'imibereho kavuga uti oya ntabwo nkwiriye kurengwa ntabwo nkwiriye kuba mu buzima bushakisha bupfundikanya byanze kuko hari ibyo Imana yavuze ku buzima bwanjye ariko umutima wanjye wibutse na bya bindi na bya bindi na bya bindi data nkuzamuriye amaboko ubwira abantu be byarenze bakagenda bagaterura ubutunzi bwabo ubwira abantu byarenze kagenda gaterura ubutunzi bwe kavuga ati mbuze icyompa Imana akabujyana akajya kubutamba akavuga ati nibutse ineza yawe dufite abantu rero nabo babayeho mu muzi w'ubutindi mu mwuka w'ubutindi n'ubukene utabyura umutwe ngo umutwe uzamuke ujye hejuru gahora avuga ngo niko Imana yangize niko Imana yangize urabeshyira Imana siko Imana yakugize nezezwa n'ibyo yaguhaye n'ubutunzi yaguhaye ubushimemo ubunezererwemo ubusangire n'abandi umunezero wawe uzamuke ugere imbere y'Imana bwira Imana ngo ndagushimye Imana ibone umunezero wawe hari abantu bahora n'impiri mu mufuka abantu bahora yewe gira umutima wagutse ni umutima uzakorana n'Imana wamusinzi uri kunyumva ikibazo si uko wanyweye inzoga ikibazo si uko wanyweye icupa rwose ni uburenganzira bwawe singukangurira kuzinywa kuko inzoga ni umushukanyi n'umukobanyi ariko ikibazo ni nawe uzitekerezeho gatuvuga utariko se ko nanywe y'agacupa inyota igashira kuki numva hari ikintu gikomeza kunkurura ngo ninywa kandi ninywa kandi ninywa kandi nshuti yanjye izo mbaraga z'umutongero mu nzoga ndazirukana ku buzima bwawe mu izina rya Yesu Kristo ziragusenyera urugo ziragutera amadeni ziraguteranya n'inshuti irega kabone nubwo waba ufite amafaranga menshi hari ibindi yakora hari abantu umuturanye baburara buri munsi wivuga ko utabishingiye kuko nawe ineza y'Imana yaciye mu maso yawe nabo babona ineza y'Imana ica mu maso yabo binyuze muri wowe wowe ntiwemera kuba igikoresho cy'Imana ninde turi gusengana muri iki gitondo ninde turi gusengana muri iki gitondo fata akanya gato wibuka imihigo wahize imbere y'Imana ufite byinshi wahize imbere y'Imana wanze guhigura niba ari impamvu y'ubushobozi niba ari impamvu y'ubugugu niba ari impamvu y'intege nke niba ari impamvu yo kudashima niba ari impamvu yo kugaya ntago mbizi ariko umwuka w'Imana yavugana nawe muri iki gitondo terura ushime vuga icyo Imana yagukoreye wigira isoni ryo kukivuga sangiza abandi imirimo y'Imana fata umutima wawe witekerezeho fata akanya wibuka ineza y'Imana fata akanya wibuka ibyo Imana yagukoreye fata akanya wibuka ibyo data yagukoreye n'ibyo yagize ku buzima bwawe maze uvugane nayo uyibwire ngo data ndagushimye ndagushimye ku uyu munsi wampaye ababyeyi bakambyara mu isimiro bakambyara mu isi imibabaro nta ruhare nabigizemo nta naruke munsi mbayeho mbabaye nta ruhare nabigizemo kugira ngo mbe ndi ku isi ariko nasobanukiwe impamvu
ngomba kuba mpari. Ndi icyaremwe waremwe, ndi icyaremwe waremye, kandi ukire munezere wishimye, kugira ngo kizagusingize, kugira ngo kizaguhimbaze iminsi yose. Kabone nubwo nanyura mu bikomeye ndi gucamo, kabone nubwo namfite amafaranga menshi angana iki, kabone nubwo naba ndi mwiza isi yose nsingiza iri kunyambaza, kabone nubwo naba ndya bingoye, kabone nubwo naba mbaho binduhije, ariko nasobanukiwe impamvu ndiho, nuko ngomba kugushima uko bwije nuko bukeye, ngomba kuvuga imirimo ihambaye wakoze. Maze data nezeza umutima wawe shuti yanjye, ibihe byose uhagazemo data akunezeze. Waba urwaye, wabajwe n'umubiri, ndagusengeye mu izina rya Yesu Kristo. Ndatura ubuzima, ndatura imibereho, ndatura kumererwa neza, ndatura ubuzima mu mubiri wawe mu izina rya Yesu Kristo mbwirijwe na Mwuka w'Imana. Uhaguruke nawe utangire kugenda. Ntago Imana ikiza malaria, ntago Imana ikiza gripe, ntago Imana ikiza umutwe, inanirwe umugongo, inanirwe kanseri, inanirwe sida, inanirwe diabete. Izo ndwara zakwizingiyeho mu izina rya Yesu Kristo. Izo ndwara zizingiye ku mubyeyi wawe, ndabizi ko hari igihe kizagera tukumva umwe muri twe yagiye yatashe, tukumva undi ejo yatashe, ariko natahe afite imirimo, natahe avuga ineza y'Imana, natahe ahamya data, ahamya umubyeyi. Mani guhagurutse ku gisasiro cyaha, uri mu nzu y'imbohe, wakoze ibyaha cyangwa urarengana, data niwuze umutima wawe, n'abagushinja ibyaha ntabyo bazi, uri mu karengane cyangwa urazira ibyo wakoze, umutima wawe uganire n'Imana, data guteze intambwe, ikirenge cyawe gisohoke, kandi ikirenge cyawe kikwerekeza aho ukwiriye gushimira. Mu gihe uri aho ngaho kandi nabwo ugomba gushima, bose bakakubonamo Imana. Waba uri mu bubereho igoye, ufite amadeni yakubanye ikibazo, ufite ubushomeri bukomeje kukwizingiraho, ufite ubugumba bwakomeje kukwizingiraho, ese kurya kwawe biragoye, kugaburira abana biragoye, minerivare zabuze, bikoresho byabuze, mitima y'ababyeyi yahagaze, yabahagazemo, oya da, oya oya, mitima ntibahagararemo. Yesu Kristo uko yari ejo na n'uyu munsi niko ari. Yesu Kristo watanze imigati abantu bashonje, munsi yaguha umugati. Biragatsindwa ko wakira manu, kuko manu uyu munsi uracungana n'uyu munsi gusa, ejo ntuzi uko bizagenda. Ariko data kuremera umugati ugukwiriye. Data dusengeye igihugu cy'u Rwanda n'abanyarwanda mu izina rya Yesu Kristo. Data urakoze kuba duhaye igihugu cyiza cy'u Rwanda kigira ibihe byose. Data urakoze ko waduhaye u Rwanda nk'abanyarwanda tukaruturamo. Uha umugisha umunyarwanda wese ku mudugudu ahatuye, ahaba, ahakorera, aho agenda, umuha umugisha. Nubwo benshi buzuye umutima w'urugomo n'ubugome n'ubusambo no guhemuka, ariko umuntu wese nukomanga ku mutima we akwibuka aho munyujije naho mucishije, wenda umutima uzahindukira, ariko ubugome akwitabe Yesu, ariko ubugome yitabe Yesu. Uko nukuri, uha umugisha umunyarwanda wese. Ndabizi ko hari uri kunyumva avuga ati umugisha ngiye singukene, ariko urana n'umutima we kubera ibyaza akora, ariko umuntu wese yakwivuza kubaho neza. Uha umugisha umuyobozi w'igihugu cy'u Rwanda. Ndabizi neza ko akora inshingano zitoroshye, ariko nta kibazo, nta kibazo, kuko buriya icyo ngukundira utegura umuntu. Twese waduteguye tutazi ko tuzaba nabo turibona aho tugeze, nawe wamuteguye nk'umuyobozi mwiza kandi ukora inshingano ze nk'uko uzimuhaye. Iyo mpamvu ahagarariye Imana mu gihugu cy'u Rwanda. We n'umuryango ubaha umugisha, ubahire mu mibereho yawe ya buri munsi, ubaha umugisha kugira ngo imitima yawe n'inezererwa bigere kuri buri muntu wese yakira uwo munezero. Umu umugisha rero kandi umukomereza amaboko, umukomereza imbaraga kugira ngo iminsi yose asigaje mu isi iyo wamugeneye azabe akiri kuri urugamba rutoroshe rwo kuyobora abantu batumva, rwo kuyobora abantu bagoye, rwo kuyobora abantu abantu
umugisha rero ubuyobozi bwose kugera mu nzego zibanze umuntu wese ahirwe nawe umunyarwanda wese aho ava akagera ku isi amurikira isi ayibera umucyo kandi ubunyarwanda ndangagaciro kirazira bibe muri we ari abari hanze y'igihugu ari abari mu gihugu ndetse n'inshuti z'u Rwanda kandi koko birakwiriye ko nta n'umwe unakwiriye kwirenza amakuru y'igihugu cye ahubwo buri wese akwiriye kumva ku igihugu cye cyamubyaye akwiye kugituramo akagikorera akakinezererwa akagisengera akoze kugize neza kandi urakoze kutwambitsa imbaraga tukaba turi amahoro umuntu wese uzindutse agiye mu kazi ugendane nawe muhire mu kazi umwe kumvikana n'umukoresha kuko se kibi twamaze kumenya ko yibasiye umuryango akibasira igihugu akibasira abantu mu kazi ariko nanone twamenye ko ari we mukiza ndetse urengera bawe umuntu wese rero umurengere mu kazi avuye mu muryango satishimye avuye mu muryango satanezerewe niwe wenyine ubasha gutanga ubusabane mu muryango umuntu wese muri iki gitondo asabane nawe kandi neza yagure ku muntu wese byose tubisabye twizeye kubidukoreye nk'umubyeyi mu izina rya Yesu Kristo urakoze amen amen ndabasuhuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo nanone kandi ndakomeza kubashimira kubwo kubana nanjye dukurikirana iki kiganiro kivuga ku butumwa bwiza tukaba tugikomeje tukigejeje ahantu haryoshye harimo hasatira ku musozo wacyo tukazafata indi nsanganyamatsiko Imana rero ibidufashemo kugira ngo ikingiki turimo twiga kitugirire umumaro. Reka nubundi rero nkuko dusanga tubigenza dutangire dusenga dusaba Imana kubana natwe, dusaba Imana kugira ngo iduhe imitima imeze nk'ubutaka bwiza, yayindi yakira imbuto igashobora kwera ku bwinshi. Tugire imitima yayindi Imana igigereranya n'ubundi rero nikavuga nk'ubutaka ngo nkuko imvura imanuka ikantigenda idatohoje toheje ubutaka ngo imeze imyaka ngo niko ijambo n'Imana izatuma ritazagaruka kuri yo ridakoze icyo yaritumye rero nanone mu mitima yacu hasubire n'ubundi hamere nk'ubwo butaka kandi bushobore kwakira ijambo ry'Imana naryo risubireho rikoze icyo yaritumye mu mitima yacu uko niko ndimo ninginga Imana mu mutima wanjye ku bwanjye no ku bwanyu namwe abariko mwiyingingira munanyingingira mu izina rya Yesu reka dusenge Databuja mu izina rikomeye ry'umucunguzi wacu Yesu Kristo tuguha icyubahiro muri kano kanya dushyize hejuru izina ryawe murengezi mwiza kuko tuzi neza ko ari wowe ibanze ryo kwizera kwacu kandi akaba ari nawe ugusohoza murengezi mwiza dushyize imitima yacu imbere yawe mwami wanjye iranyote ukeneye kurya iranyote ukeneye kunywa amazi y'ubugingo kandi irashonje ikeneye uwo musima w'ubugingo mucunguzi wanjye Tuyishyize imbere yawe kugira ngo yigire ubutaka buzima, ubutaka burimo ifumbire, ubutaka bwera imbuto ku bwinshi, bwakira imbuto y'ijambo ry'Imana igashobora kuba multiplier muri iyo mitima. Mu izina rya Yesu Kristo ndakwinginze murengezi wanjye kugira ngo utunganyirize imitima yacu kugira ngo ushobore kukumva amatwi yacu gusobanukirwa murengezi wanjye. Nuvuga twumve kabiri. Murengezi mwiza dusobanukirwa kurutaho ibyo ushaka ko utumenya kugira ngo dushobore kuba abo ushaka ko tuba nkuko wabigambiriye imfatiro zitarabaho mbigusabye rero ibyo byose murengezi wanjye mu izina rikomeye ry'umucunguzi wanjye Yesu Kristo urakoze kuko ugiye kubikora muri twebwe databuja urakoze kuko ari isezerano ryawe kandi ukaburi inyuma yaryo kugira ngo urisohoze niko mbyizeye rero mu izina ry'umucunguzi wanjye Yesu Kristo amen ejo nari nababwiye yuko uyu munsi kuko ejo twa twavuze kubirebana n'umugeni nitorero uburyo rigomba kuzamurwa hanyuma rero ariko ndababwira nti uyu munsi nzibanda kuvuga itorero rizazamurwa rizaba risarite kuko kumenya ko rizazamurwa ntabwo byaba biduhagije ahubwo kuba twiteguye tukaba tura mu bazazamurwa kubimenya nka teori ukabubizi nk'amateka ntacyo byaba bimaze kuko n'abari abakobwa b'abapfapfa bari bafite amateka bari babizi kumuko azaza ni nayo mpamvu nabo ngo bari mu bamwiteguye ariko ntabwo bashoboye kwinjira rero dukeneye kuba mu ba
muba mwiteguye ariko bakazashobora no kwinjira cyangwa muba mwiteguye bagashobora kugendana nawe ntituzasigara inaha tubara inkuru zuko byagenze tuvuga ku ntitororo ryazamuwe kandi twebwe tutarimo imana rero idufashe kugira ngo tube mu bazamuka mu izina rya Yesu hanyuma uyu munsi nakubiye nyine nababwiye ko ndi buvuge uburyo umugeni yitegura gusanganira umukwe hanyuma nibanze rero ku cyanditswe aho Bibiliya ivuga ngo umugeni yamaze kwitegura yamaze kurimbishwa rero nibanze ku cyanditswe kimwe kirebana no kurimbishwa n'umwambaro w'umugeni kwambara nkuko tubizi ko umugeni nyine mubishingira mu bintu bikomeye cyane bigendanye n'ubukwe bwe biba birebana n'ikanzu y'ubukwe n'urushungi nicyo kintu cya mbere kandi n'ubundi ni n'umusoro gitanga naha turi burebe niba ari Yesu ukiduha kandi koko ni nabyo hanyuma ariko nakantu kamwe muri byinshi ariko nabyo byose bisobanura nkuko nagombaga kuvuga reka dutangire dusoma ibyanditswe byera turahera mu byahishuwe igice cya 19 turasoma umurongo wa 7 tugeze ku murongo w'9 uyu munsi turavuga twihuta kubera yuko kugira ngo tushobore gutunganya gusobanukirwa ibidushaka kuvuga ni ibyahishuwe igice cya 19 umurongo waho ni uwa 7 kugeza ku murongo w'9 haravuga ano magambo ngo tunezererwe twishime tuyihimbaze kuko ubukwe bw'umwana w'intama busohoye umugeni we akaba yiteguye kandi ahawe kwambara umwenda w'igitare mwiza urabagirana utanduye uwo mwenda w'igitare mwiza niwo mirimo yo gukiranuka yabera arababwira ati andika uti hahirwa abatorewe ubukwe bw'umwana w'intama kandi ati ayo ni amagambo y'ukuri kw'Imana Imana rero itugirire neza ibyanditswe bisobanuye hari amagambo abiri nubwo asobanura kimwe ariko wagira ngo aratandukanye Bibiliya itubwiye umugeni wamaze ubukwe bw'umwana w'intama busohoye Bibiliya ivuze ngo tunezererwe twishime ubwo abanezererwaga ni ingabo z'ijuru n'abamarayika banezerewe cyane bishimiye yuko ubukwe bw'umwana w'intama busohoye cyangwa ko itorero rishoboye ku guhura n'umukwe kugira ngo babe umwe kugira ngo babane kuko ryamaze kubonera ryageze ku kigero gikwiriye Yesu akababonye ko ashobora kuryishyira hanyuma noneho rero aravuga ngo baravuga bati tunezererwe twishime ati kubera yuko noneho yambaye yakambara umwenda w'igitare mwiza atari kuyo uwo mwenda w'igitare mwiza baradusobanura icyo sobanura kugira ngo tuzagira ngo ni imyambaro nk'urushungi nkaru yatujye kugura mu maduka ati ni imirimo yo gukiranuka yabera hanyuma byagira hepfo bakatubwira ngo andi kutihahirwa batorewe gutaha ubukwe bw'umwana w'intama w'Imana nagira ngo nkafatanye utaza kwibaza ko hari umugeni hakaba nabandi batowe kuzataha ubukwe kuko nigeze kumva hari umuntu arimo abyigisha avuga ko harimo mumwitorera aba baratorewe gutaha ubukwe batari umugeni ariko ntabwo ari byo ahubwo nuko ari imvugo y'Imana iki bivuga muri buka muri uriya mugani umugani Yesu aca arimo avuga ku bukwe bw'umwana w'umwami avuga rero ukuntu yagiye gutumira akagenda gatumira abantu kuza mu bukwe bw'umwana w'umwami hanyuma bakaza hanyuma bamwe abari batumiwe ntibaze hanyuma byagiraho rero bakavuga ati nimugende mujye guhamagara amaguriro ahantu hose base mu bukwe ababishaka bose base hanyuma baza byageraho bagira mu kwe bageze aho babakirira ibyanditswe biratubwira ngo harimo umusore wari urimo atambaye rero umwenda w'ubukwe noneho bituma nyiri birori amusohora aravuga ati ninde wakubwiye gutinyuka kwinjira muri ibi birori utambaye umwenda w'ubukwe ati sohoka bagusohore bakubohe bagushyire aho abantu aho bazahekenyera amenyo rero urumva iyo Bibiliya isobanuye abatashye ubukwe ntabwo mu byukuri bishaka kuvuga ko watari umugeni oya no ni uburyo bwo kuvuga ko
nawe nitorero ahubwo ibishaka kumansiona kuvuga ibirebana no guhamagarwa twahamagawe kuko hariya uriya mugani wari musobanura mu byukuri wasobanuraga itorero ariko rigomba kwambara kugira ngo rizashobore kuboneka mu bukwe rizashobore kuba ryambaye mu gihe cya Kristo guhura n'itorero ribe ryambaye ryikwije rifite imirimo ikwiriye rero uriya musore niko yaje gusohorwa ni kuko Yesu yarangiza mu byukuri mu magambo make asobanuza uriya mugani kugira ngo dushobore gusobanukirwa aravuga ngo abahamagawe abatumiwe ni benshi ngo ariko abato ranyijwe ni bake kuko mu gutumira ubutumwa bwiza bubwirizwa abantu bose ariko mu gutoranywa bikazasaba yuko abantu bambaye utambaye rero akabazasigara atari uko atari yarahawe ubutumire ahubwo atari uko atari yarabwirijwe ubutumwa bwiza ahubwo kuko yanze kwambara rero ako kantu nagira ngo gasobanuke rero ibyanditswe bivuze yuko uriya mwambaro w'igitare usobanura imirimo yo gukiranuka yabera niho rero ngiye kwita kubirebana n'imirimo yo gukiranuka yabera kuko ari cyo gituma ubukwe bushoboka ari bwo butuma Yesu akwita umugeni we nuko uba wambaye kandi wambaye umwambaro w'ubukwe kandi uwo mwambaro ibyanditswe biratubwiye ko ari imirimo yo gukiranuka yabera iyo usomye nko mu gitabo cy'itangiriro ibice 29 murongo wa 39 cyangwa ukajya kuri nanone si mu itangiriro habwo ni mukuva 29 umurongo wa 39 nanone ukaba ushobora gusoma mukuva igice cya 39 umurongo wa 41 ibyanditswe bitubwira kuri Aroni umutambyi n'abana be aho Bibiliya itubwira yuko nabo bagombaga guhabwa umwambaro bagombaga kwambara umwambaro w'igitare wera urabagirana niko ibyanditswe bisobanura uyu mwambaro mu gifaransa bavuga ko ari umwenda wa ferlan la ni umwenda urimbitse turawuzi ni no mwenda uhenze rero wagombaga kuba ari la ari ferlan ni ukuvuga ngo la kandi yoroshye cyane nziza inonosoye ikoze neza akaba ariho bagombaga kwambara ni naho rero ibyanditswe uri bubone ariko buguma bivuga ukurikije izindi ndimi ari wowe abatambyi bagombaga kwambara ari wowe uvugwa mu byahishuwe itorero rigomba kwambara kuko mwibuka ko iryo torero ari ryo Yesu Kristo yahinduye ubwoko bw'abami n'abatambyi kandi bazimana nawe mwisi nshya no mwijuru rishya rero urumva muno mu buryo bw'igishushanyo Aroni yagombaga kwambara uriya mwenda mu buryo bw'igishushanyo bien sûr kubera yuko byabaga bishushanya itorero ko rizambara rizagira ino mirimo yo gukiranuka yabera mu mwanya turaje turebe iyo mirimo iyo ari yo no kuvuga ngo turebye umwambaro w'igitare tumenye ko ari imirimo niyo mirimo rero mu mwanya turaje tuyisobanure iyo ari yo ndeka tubanze turebe mu Efeso igice cya kabiri ariko naho sinibaza ko dukwiye kuhasoma na hantu mpora mvuga buri munsi ndeka nanone mpavugisha amagambo na Efeso igice cya kabiri umurongo wa 10 haravuga ngo kuko turi umurimo w'amaboko ye kandi yaturemeye imirimo myiza yo muri Kristo Yesu y'Imana yiteguye kuva kera kugira ngo tuyigenderemo twamenye neza yuko ya mirimo yo gukiranuka isobanura imyambaro umwenda w'igitare wera mu yandi magambo ushobora guhinduza hariya muri uriya murongo kugira ngo ubyumve ukaba ushobora kuvuga ngo kuko turi umurimo w'amaboko ye kandi akaba yaraturemeye kwambara umwenda w'igitare ni ukuvuga ngo ubwo ni kimwe bisobanura uriya mwenda w'igitare bisobanurwa ngo imfatiro z'isi zitarabaho nta kintu na kimwe kiraremwa Adamu na Eva batararemwa imfatiro z'isi tukiremerwa muri Kristo Yesu imfatiro z'isi zitarabaho nk'uko uyu murongo ubitubwira imyenda yacu yari yaramaze kudodwa yari yaramaze gutegurwa mu mwami Yesu ariyo mirimo yo gukiranuka yabera ariyo mirimo yo muri Kristo Yesu twagombaga gukora twese abaremwe bari mu isi twaremewe imirimo
yo muri Kristo Yesu, kuko Bibiliya iravuga ngo Yesu ni we waremye bose kandi bose ni nawe baremewe, nta nubwo ari na bose, ni byose, ni ibintu byose ni wowe wabiremye kandi ni nawe byaremewe. Rero ni ukuvuga ngo umuntu wese muri Kristo Yesu, kuko arimo twaremewe turi umurimo w'amaboko ye, buri wese yahawe yaremewe umwenda w'igitare, ariyo mirimo agomba kuzakora muri Yesu Kristo. Iyo Zaburi arimo abivuga, irimo ibivuga mu kubice 139, iravuga, atangira avuga, avuga kuntu ngo avuga ishimwe Imana ngo ndagushima ko wandemye uburyo buteye ubwoba kandi butangaje, ngo ibyo mutima wanjye ubizi neza, ngo iyo mbitekereje ngo ndanezerwa, ngo ubwo wandemeraga ngo mu bwihisho bwo mu isi, ngo ababyeyi banjye bakora igikanka cyanjye, ngo amaso yawe yarandebaga. Agakomeza akavuga rero ati, iminsi yanjye hataravaho n'umwe wari warayibaze, kuko iyo minsi yacu hataravaho n'umwe Imana yari yarayibaze. Ni ukuvuga ngo iminsi yanjye yampaye yo kubaho igendanye n'imirimo ngomba gukora kugira ngo mbe ntunganye ndangije akazi kanjye, nshobore kurangiza umurimo. Mvuge nk'uko Paul yavuze ngo narwanye intambara nziza, ndangije urugendo rwanjye, ndangije umurimo nahawe, igisigaye mbikiwe ikamba, nkuko ibyanditswe bivuga ngo doraraje azanye ingororano kugororera umuntu wese ibihwanye nibyo yakoze, ari byo rero agirira itorero. Uko rero niko twese imyenda yacu ntabwo yadodewe mu mabutike akomeye cyane, yinahangaha ni ya myenda yadodewe muri butike ikomeye cyane mu mwami Yesu, hanyuma iyo ikaba ari imirimo twaremewe muri Kristo Yesu kugira ngo tuyigenderemo, buri wese akaba yarayigenewe, ariko hakaba hari abazemera bakayambara, hari kaba n'abatazemera kuyambara. Niko nk'uriya muhungu yagiye mu birori by'ubukwe atambaye yumva ubutumire, ariko akaba ni ukuvuga ngo arumva ubutumwa bwiza, arifuza kubana n'umwami Yesu, arabishaka, ariko ntabwo yiteguye gukora imirimo ituma Yesu amwemera. Dore ni ukuvuga ngo arashaka kubana na Yesu, ariko ntabwo yiteguye kwitanga kubwe ngo akore ibyo Yesu ashaka. Abo ni umubare munini w'abo bantu bashaka kumva ubutumwa bwiza, bavuga ngo Yesu umwami ndagukunda, Mana ndagukunda, Mana ndagushaka, ariko akaba atiteguye kugenda mu nzira Imana ishaka. Uwo rero ntazigera yambara, usibye ko azahora yifuza kwambara ariko ntazigera yambara. Ni ukuvuga ngo rero ari mu mubare w'abandi bashaka gutaha ubwo kandi batambaye, abo rero bahezwa hanze. Niko ibyanditswe bitubwira. Ndagira ngo dukurikire cyane kugira ngo bidufashe mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Aha, reka dusome mu butumwa bwiza bwa Yohana igice cya 6 umurongo wa 28, ukuntu abantu babajije Yesu. Okay, baramubaza bati, tugire dute aba ni Abayuda bari bamaze kunyurwa hano hejuru? Ni ukuvuga ngo yari yabahaye imitsima, yari yagaburiye abantu benshi cyane. Ibyanditswe uhereye igice cya 6 haravuga ngo yari yahagije abantu 5,000, arabahaza bararya birasigara, baravuga bati uyu nguyu niwe mwami dukeneye rwose, azatumara inzara. Baba banyuzwe, baramukurikira aho agiye kubwiriza hakurya iyo, hanyuma baramubwira ko banamushatse bakaba bamubuze, bakaba bari bamutegereje bamubuze, bayobe ubwato yagiyemo. We abarebye asanga igituma bamukurikira ntabwo ari ubugingo banyotewe, ahubwo banyotewe iby'imitsima. Nibwo yatangiraga kubabwira ngo ati mwifuze ibyo kurya bidashira, ati ibyo data atanga, atangira kubabwira ko ari we mutsima w'ubugingo, ari we manu yamanutse iva mu ijuru. Hanyuma yari yabagaburiye rero arababwira baranyurwa, noneho baramubwira bati rero murongo wa 28 bati twebwe turanyuze tubwira imirimo y'Imana hanyuma tuyikore. Reka ngusome, haravuga ngo baramubaza bati tugire dute ngo dukore imirimo y'Imana. 29 arabasubiza ati umurimo w'Imana nguyu, nuko mwizera uwo yatumye. Imana ihabwa icyubahiro. Aha, urumva abantu bakunje amaboko y'amashati yabo bati twebwe tutubwire turashaka gukorera Imana, turiteguye rwose, dufite amaboko, dufite imbaraga zo gukora, tugire dute kugira ngo dukorere Imana kabisa akazi yari ifite gashiri, tubwire tubigenze gute? Yesu arabitegereza arababwira ngo umurimo w'Imana nta wundi Imana ibashakaho, nuko mwizera uwo yatumye.
Nimwibuke imyambaro ni imirimo. None Yesu asobanuye imirimo iyariyo. Hari igihe njya mbwiriza mu itorero, nabwiriza kino gice cyo muri Efeso igice cya kabiri umurongo wa cumi, abantu abahakaga abantu banyandikira, hari igihe abantu bajyaga banyandikira udupapuro, ntabwo bakibikora, ariko ukabona umuntu yari kwandikira agapapuro akubwira ngo umuntu yamenya gute imirimo yaremewe gutyo. Rero icyo kibazo nagira ngo nkisubize, kandi nkisubize rimwe burundu. Nkisubishije iki cyanditswe cyo mu Yohana igice cya gatandatu umurongo wa makumyabiri n'umunani, Yesu yasobanuye iyi mirimo iyo ari yo. Aravuga ngo iyo mirimo Imana yabaremeye kuva kera, ya yindi igihe Imana yabaremaga ibaremera muri Kristo Yesu, imfatiro zitarabaho ikaba yarabaremeye imirimo yo muri Kristo Yesu kugira ngo muzayigenderemo, nta yindi mirimo Imana ibashakaho. Iyo mirimo ni ukuvuga ngo ni umurimo umwe ukubiyemo imirimo yose y'ibikorwa byose uzakora, nuko wizera uwo yatumye cyangwa wizera umwami Yesu. Ngiyo imirimo, nguwo umwambaro twambara, ngiryo jambo rimwe ritomoye risobanuye rikubiyemo ibintu byose. Wambwira uti ibyo ngibyo narabikoze, igisigaye ni ikihe? Hanyuma kwizera, reka mbanze nsobanure kwizera ho gato. Kwizera igitabo cy'Abaheburayo iyo kibihasobanura mu bice bya ni igice cya cumi na rimwe umurongo waho wa mbere, haravuga ngo kwizera ni ukumenya rwose. Iyo umunyarwanda yongereho rwose, ni ukuvuga ngo ababitsindagiye bikomeye cyane, ngo ni ukumenya rwose udashidikanya ibyiringirwa, ngo niyo duhamiriza n'ibyo tutareba ko ari iby'ukuri. Hanyuma ni ukuvuga ngo ni ukumenya rwose udashidikanya ibyiringirwa. Ibya byiringirwa wabimenya gute utabishidikanya? Ni uko waba warabyumvise, warabibwiwe. Niyo mpamvu nanone mu Baroma igice cya cumi umurongo wa cumi na karindwi havuga ngo dore kwizera kuzanwa no kumva, kandi kumva ijambo rya Kristo. Noneho rero kwizera ni iki? Kwizera ni uko wumvise ibyiringirwa, ni ukuvuga ngo ijambo ry'umwami Yesu Kristo, kuko nibyo byonyine byo kwiringirwa. Ibyo abantu bavuga ntabwo ari byo kwiringirwa, n'ibyo wifuza mu mutima wawe si byo kwiringirwa, kuko ushobora kuzapfa wifuza utabigezeho. Ariko icyo Imana yavuze ni icyo kwiringirwa, kuko kitazabura gusohora. Yavuze ko ari inyuma y'ijambo ryo kugira ngo risohoze, kandi nta nyuguti n'imwe izagwa hasi idasohoye. Icyo yavuze ari inyuma yaryo kugira ngo risohoze, niyo mpamvu ari byo kwiringirwa. Noneho rero iyo ubyumvise, wamara kubyumva ukabishyira mu mutima wawe, warangiza ukagira gute? Ukabikora nk'uko yabivuze, ukabigenderamo nk'uko abivuga, nibyo bisobanura kwizera. Niyo mpamvu James Yakobo avuga ngo kwizera kutagira imirimo kuba gupfuye. Ni ukuvuga ngo uvuze ngo ibyo yavuze ndabyemera, ntabwo ntabyigiye cyerekana kubyemera. Icyari bwerekane kubyemera ni uko wari bube ubikora, nuko nicyo cyakwerekana ko koko wabyemeye, nta kindi. Reka mbahe nk'urugero rutoya, nimutekereze nkagira ntya nkajya tukajya nkarambagizanya n'umutware wanjye, tukajya mu rukiko, ntabwo babyita mu rukiko, babyita mu murenge, actually babyita mu murenge, tukajya mu murenge gusezerana, nkamubwira nkamwemerera ko mbaye umugore we, donc yamproposje ko mbumubere umugore, nanjye nkabyemera nkanabisezerana, kandi narangiza nkitariha iwacu simba umugore we. Ubwo byaba ari byo? Ntabwo byaba ari byo, naba nabeshye kandi nanahanwa n'amategeko kubera ko nabeshye, kuko navuze ibyo ntashobora gukora. Rero kwizera ni iki? Ni ukuvuga ngo hari ubutumwa bwiza ubwirizwa, hanyuma umutima wawe ukabwumva ukabwemera, ngo ukabyatuza akanwa kawe, kuko byanditswe biratubwira ngo dore ijambo ryo gukiranuka riri muri wowe, riri mu kanwa kawe, ngo niryo tubabwiriza, ngo niwatuza akanwa kawe yuko Yesu ari umwami, ukizera mu mutima wawe yuko Imana yamuzuye, uzakizwa. Ni ukuvuga ngo njyewe nabyumvise, none ndabyatuje n'akanwa kanjye, mwemereye Yesu Kristo guhinduka umwami w'ubuzima bwanjye, umutegeka w'ubuzima bwanjye, nimwemereye ko njyewe sinzongera kwitegeka, ahubwo niwe ugiye kuntegeka. Yesu azantegekera hehe rero? Nta handi ategekera, ni mu ijambo ry'Imana. Nuko ngiye kwemera gutegekwa n'ijambo ry'Imana, nkemera kuyoborwa naryo. Icyo rinsaba akaba ari cyo nkora, icyo rimbwira akaba ari cyo nkora, sinsubira gukora
nageye byo nashakaga kuko jyewe narapfuye ubwo namwemeraga namwemereye kuba umwami w'ubuzima bwanjye nguko uko bisobanura hanyuma cyo gisobanura kwizera noneho arababwira ngo rero nta yindi mirimo imana ibashakaho nuko mwizera uwo yatumye aho rero niho hakubiyemo ibintu byose iyindi mirimo yose mwajya gukora mutizera ugiye kubwiriza ubutumwa bwiza nyamara wowe ubwawe utabukurikiza urabeshya ibyo ntacyo bimumariye niyo mpamvu hari abantu bazahagarara imbere ye batambaye imyambaro kandi nyamara barayambitse abandi barebwirije abandi bakavuga ngo twigishaga mu izina ryawe twirukanega abadayimoni mu izina ryawe ati mwumve imbere rero ntabwo mbazi urumva babwirije abandi kwambara ndetse wenda baranambara ariko noneho ntibambaye azabirukana rero kuko ntabwo bambaye urumva rero ya mirimo ntabwo bigeze ya mirimo yese arimo avuga ntabwo bigeze bayikora cyangwa wa mwambaro ntabwo bawambaye nibaze ko aho ngaho birimo byumvikana cyane kugira ngo tumenye aho dukwiye gutangirira umenye ngo ese urakora wanditse hari abaririmbyi bajya baririmba ngo mbese izina ryanjye ryanditse mu gitabo mu by'ukuri gukora utanditse ntacyo byaba bimaze kuko imirimo yawe ntabwo yabirimo ibibavaride kwandikwa rero ni ukukwizera ibyo Yesu yavuze bati tubwire imirimo y'Imana kugira ngo tuyikore twagura gute kugira ngo dukore imirimo y'Imana ati nimwizere gusa hanyuma nimwizera ibindi rero muzajya mukora bizaba ari outcome ari ibintu bituruka muri uko kwizera nguwo rero umurimo ni ukuvuga ngo Bibiliya yatubwiye yuko umugeni kwitegura kwe ari uko yambaye kandi kwambara twabonye ko ari imirimo yo gukiranuka yabera none imirimo yo gukiranuka tubonye yuko ikubiye mu ijambo rimwe ko ari ukwizera umwami Yesu gusa niho ko Yohana hatubwiye reka nongere nsome undi murongo mu Baroma 13 murongo wa 14 ubyumve ukuntu habisobanura na Baroma igice cya 13 murongo wa 14 cyangwa reka mpere ku murongo wa 11 ariko nshakano wa 14 reka mpere wa 11 haryoshye cyane masome nihuta haravuga ngo nuko mujye mugenza mutyo kuko muzi yuko igihe cyo gukanguka gisohoye igihe cyo gukanguka gisohoye rwose ndibaza ko ari iki gihe turimo cyo gukanguka rwose kuko umwanya wose Yesu yaza gutwara itorero riraje utambaye wasigara dukomeze ngo dore agakiza kacu karatwegereye kuruta igihe twizereye aha ndibaza ko ibi iki cyanditswe kiratureba cyane ngo ijoro rirakuze burenda gucya nuko twiyambure imirimo y'umwijima twambare intwaro z'umucyo tugende n'ingeso nziza nk'abagenda mu mucyo tutagira ibiganiro bibi tudasinda tudasambana tudakora iby'isoni nke tudatongana kandi tutagira ishyari umurongo wa 14 nawo nashakaga ahubwo mwambare umwami Yesu Kristo kandi ntimuhe urwaho imibiri yanyu ngo ibone uko ikora ibyo yifuza murumva ijambo Paul akoresheje abwira Abaroma ntabwo ababwiye ngo nimwambare umwambaro ariwo abivuze mu buryo butomoye mu by'ukuri iki cyanditswe ntaho gitandukaniye n'iki cyo muri Yohana igice cya 6:28-29 aravuze ati mwambare umwami Yesu Kristo ni ukuvuga ngo Yesu Kristo niwe wabaye umwambaro kuko mu yandi magambo kumwambara kwambara umwami Yesu Kristo bisobanura kumwizera bisobanura ko ari we wambaye kuko imirimo yo gukiranuka yabera ari ukwizera umwami Yesu Imana rero idufashe kugira ngo dushobore kubyumva cyane ni muri fate urugero ni ndeba nk'itororo rya Laodikiya ibyanditswe bivuga mu gice cya 3 cy'ibyahishuwe uhereye ku murongo wa 14 kugeza kuri 22 ariko imirongo nitayeho ni imirongo ibiri umurongo wa 17 umurongo wa 17 n'umurongo wa 18 reka masome haravuga ano magambo ngo ngo kuko uvuga uti ndi umukire ndatunze kandi ndatunganiwe ntacyo nkennye utazi yuko uri umutindi wo kubabarirwa kandi uri umukene n'impumyi ndetse wambaye ubusa dore ndakugira inama ungureho izahabu yatunganijwe mu ruganda ubone uko uba umutunzi kandi ungureho n'imyenda yera kugira ngo wambare isoni z'ubwambure bwawe zitagaragara kandi ungureho umuti wo gusiga ku maso yawe kugira ngo uhumuke iri toro rya Laodikiya niryo torero rya nyuma ryandikirwa ngaha ribanzirizwa n'itoro rya Philadelphia ryo rikaba ritorero Yesu Kristo yashimye
ubwo yarivugaga akavuga ati nubwo uri umunyantege nke ngo ariko witondera ijambo ryanjye, urumva witondera ijambo rya uri umunyantege nke ariko uryizirikaho rwose ukaryitondera, mu yandi magambo wo urizera ati nange rero nicyo kizatuma nange nzagukiza akaga kagiye kuzatera mu isi yose, wowe nzagukiza mbihereye kuri icyo nubwo uri umunyantege nke witondera ijambo ryanjye. Noneho hagatunga itorero rya Laodikiya rero ari ryo rya nyuma, ariko reka mbanze mbasobanure gato nubwo nzabigarukaho nubundi. Bibiliya ivuga ngo kuza kwa Yesu kuzabanzirizwa hari hazabanza ibyo Bibiliya yita apostasi cyangwa ni nk'ubukonje bwo mu minsi y'imperuka cyangwa ubuhenebere bw'iminsi y'imperuka, ubuyobe bw'iminsi y'imperuka, aho abantu batakaza kwizera bagatakaza gushaka Imana bakagira ubukonje muri bo, ari nabyo Yesu Kristo yavuze nawe mu buhanuzi bwe atari kubwo umwana w'umuntu azaza ataho azasanga kwizera kukiri mu isi. Ni ukuvuga ngo ese azasanga abantu bambaye, byari ikibazo gikomeye kuri we kuko yarabivuze. Noneho iri toro rya Laodikiya rero ryerekana ubwo bukonje bwadutse buzabanziriza ukuza k'umwami Yesu Kristo, abantu bakazaba basinziriye bari mu bitotsi byinshi barangaye bikabije cyane Satani nawe ari ku kazi gatangaje. Urabona rero uku kuza yakoze Satani yakoze muri itorero rya Laodikiya, kandi ubona ryo Yesu yakabaye ari yasanga ari rimaso icyo yakoze yaraje ararinyaga arinyaga imyambaro rikarya ryibaza ko ryambaye gishingiye ku by'umubiri ritunze ariko nyamara ritareba muko kwambara ari ukwizera umwami Yesu Kristo no guhagarara mu ijambo rye ukaryemera nkuko riri ukarigenderamo rikaba ryo ribitabaza ry'ibirenge byawe rikaba umucyo w'inzira yawe ibihe byose akaba ari ryo wumvira mu buzima rikaba ari ryo rikwica rikica ingeso zawe za buri munsi ukabambwa buri munsi ku bwaryo nkuko Bibiliya itubwira mu Baroma igice cya 12 aho avuga ngo nukuri ngo nukuri mutangi imibiri yanyu nk'ibitambo byera bizima shimwa n'Imana, ariko kuyikorera kwanyu gukwiye ngo nuko muhindurwa bashya mu mitekerereze yanyu kugira ngo mumenye iby'Imana ishaka iby'igikundiro n'ibyo kubaha uryo mukora ngo mutishushanya n'isi y'iki gihe ahubwo muhinduwe bashashe. Rero ibyo ngibyo nibyo umuntu wemeye kwizera umwami Yesu nibyo umuntu ushaka kwambara. Iri toro rya Laodikiya rero ryose ko rya rimeze ryarimo ryishushanya n'isi y'iki gihe rikarya ryibwira ko ryambaye rikibwira ko ribona rikibwira ko ritunze zahabu, n'ukuvuga ngo ibyo bintu byose rifite ni bya bindi Bibiliya yita ephemere, bimwe bitaramba, bimwe byihwayihwayi bitari ibyiteka. Noneho Yesu aramubwira rero ati wowe wibwira ko uri umukire utunze zahabu, wibwira ko ubona, wibwira ko wambaye, nyamara wambaye ubusa, nyamara ntubona, uri impumyi, nyamara nta nubwo ntiwambaye, uri umukene, uri n'impumyi. Noneho uko guhuma ni iki? Nimwibuke Yesu Kristo igihe yabwiraga abafarisayo batashoboraga gusobanukirwa ko ari Yesu, Yesu ari we waje ngo basobanukirwe ibyanditswe. Yarababwiraga ati nukuri murondora mu byanditswe buri munsi mushaka kumenya iby'ubugingo, kandi nijye bivuga none ndahari ntimushobora kunyumva. Urumva Yesu abakarifiya nk'abantu b'impumyi batabona n'iyo umuntu aberetse batabona, noneho akajya ababwira vuga rero ati nukuri bariya ni impumyi ziranda sizindi, ati rero iyi impumyi iranda siyindi bombi bagwa mu mwobo. Noneho urumva naha iri toro rya Laodikiya urumva ryinjiye muri iyo sisiteme yo guhuma, ntabwo rimo ribona ibyanditswe, ntabwo rimo reba ijambo ry'Imana riranda sirindi. Ni ukuvuga ngo binjiye nanone muri cya cyanditswe ahabwira abafarisayo akabwira ati mwebwe ati murafunga ubwami bw'Imana mwebwe ubwanyu ntimubwinjiremo mukabuzibira n'abandi ntibashobore kubwinjiramo kuko mutababwiza ukuri, kuko mubabwiza nk'igihe cya Yeremiya aho Yeremiya yavugaga ati Imana irimo ivugira muri Yeremiya ikavuga ngo ni ukuri ngo ubwoko bwanjye nubwo nubugiye kunyagwa ngo ariko icyo buzize nuko bavuye ibisebe byabo babica hejuru, ati none byaraninze, ati niyo mpamvu ntago bigize babifyonda ngo bakore kubyaha byabo bababwira ibyo guhinduka. Niko rero ubona muri iki gihe ujya kubona ukabona mu madenomination muri za church local
muri eglise lokale zacu mu bateranira aho duterana ukabona ntabwo abantu bitaye kukuvuga kucyaha ngo bakibyonde bagiyereho na kubwira abantu ibirebana no kugaruka ku mwami Yesu ntabwo bashaka ahubwo twitaye ku mafaranga n'ukuntu tuzabona imigisha yo mwisi n'iki hanyuma tukavuga yuko kandi Imana yaduhaye umugisha twabonye amafaranga ntitunibaza n'ikibazo kimwe ngo twibaze ngo ariko Imana itanga umugisha w'amafaranga ntitanga umugisha w'impano z'umwuka wera iyo yaba ari Imana yiye kuko ikintu cy'ambere nibaza akaba itanga yaduhaye umugisha zaba ari impano z'umwuka wera kugira ngo itoro ribe rikomeye kuko gukira kwacu nuko badukize mu by'umwuka cyane kurusha mu by'umubiri Imana idufashe cyane kugira ngo tubyumve rero yabwiye itoro rya Laodikia ari ryo ryiringiri n'uyu munsi ubutumwa bwiza buri bwo bwumvikanamo nange ndimo mbwiriza nange nihereyeho rikaba ari ubutumwa bwiza buvuga gutya ngo ntabwo rero nubwo wibaza ko wambaye ntabwo wambaye wambaye ubusa kubera yuko ntabwo urimo wizera umwami Yesu ntabwo urimo ukora imirimo umwami Yesu Kristo ashaka nturi mugendera mu ijambo ry'Imana nkuko abishaka ntabwo ijambo ry'Imana ryakwishe ngo ubeho kubwo umwami Yesu ahubwo urimo urabaho kubgwawe wowe ugakorera Imana imirimo ariko nawe ubgwawe ukiriho nawe ukamereza abo zikiriho ati rero ati ntabwo wambaye ati rero ushatse wanguraho umwambaro n'ukwizera ati kindi cyakabiri wanguraho umuco wo gusiga ku maso kabona nanone ijambo ry'Imana n'iryo riduhumura maso ni cyakimwe ati kindi wanguraho zahabu nziza bio Petra dusobanura tubwira ko ari agakiza rero nanone n'ukwakira kugakiza k'umwami Yesu ati kugira ngo rero ubwo nzaza utazagaragaza ubwambure bwawe ati kubera yuko njumeze gutyo ntabwo wabona ubugingo nguko ku itoro rya Laodikia rero birigendekeye biradusaba kuva muri iki gihe cy'ubukonje tugafata stature nk'iri toro rya Philadelphia ko naho ari umunyantege nke ariko yitondera ijambo ry'Imana kuko ari ufite isezerano rikomeye aravuga ngo n'ukuri nange nzagukiza kaga kagiye kuzatera mu isi hose uko nari ndimo babwira kubirebana no kwambara tujuho nicyo ngicyo nkivugaho rero ibyanditswe bivuga uburyo tugomba kumesa nuko uvuga ngo hari ubwo tugomba constantement mu buryo bwa buri gihe wa mwambaro kwa kwizera kwacu dufite ari wa mwambaro twambaye tugomba kuwuhoza tuwumesa buri gihe mu maraso y'umwana mu maraso y'umwana w'intama tugomba kuguma tumesa mu maraso y'umwana w'intama akaba ariho tumesera ibishura byacu buri munsi kuko hariho abantu bambaye umwambaro ariko kubwo batawumesa wa mwambaro ukaba urimo ibizinga ibyanditswe rero bibivuga mu itorero ry'Isarudi avuga yuko rero harimo abanduje imyambaro yabo nukuvuga ngo bari barakijijwe ariko none imyambaro yabo barayanduje nukuvuga ngo barizeye none imyambaro barayanduje rero abasubiramo ababwira ni ku gice cya gatatu umurongo wa kane w'ibyahishuwe rero kuba bari baranduje nta bugingo bari bubone kuko abagize abagendana n'umwami Yesu n'abafite imyambaro yabo imeshe mu maraso y'umwana w'intama rero arabavuga ku murongo wa kane kavuga ngo icyakora ngo ufite amazina make y'abisarudi batanduje imyambaro yabo nibo bazagendana nanjye bambaye imyenda yera kuko babikwiriye no kuvuga ngo utamese imyenda ye ntabwo azagendana n'umwami Yesu kuko atabikwiriye rero ari kuba warizeye umwami Yesu Kristo ukaturuka mwemera mu buzima bwawe ariko rero gukora ukora ibyo ashaka umukurikira uko bukeye uko bwije nicyo gisobanura kumesa imyenda yawe mu maraso y'umwana w'intama kuyamesa kucyari mu maraso mbese nuko bisaba kwitanga bisaba nukuvuga ngo nukumenya umurimo yagukoreye igorogota nawe ukemera gupfana nawe kuko ibyanditswe biravuga ngo kuko tutahawe kwizera Yesu Kristo byonyine ahubwo twa hawe no kubabazanwa nawe rero tubabazwa mu mibiri yacu kubwo kwigomwa ibyo ingeso zacu zifuza ibyo kamere yacu yifuza natwe tukaba igitambo cya buri munsi gishyirwa ku gicaniro kuko uwo igitambo kaba wapfuye kubyawe wapfuye kubyaha byawe wapfuye ku ngeso zawe kugira ngo ubeho kubwuko gukiranuka nguko rero ukumesa imyenda yawe ukayimesa mu maraso y'umwana w'intama w'Imana. Nanone twabireba mu byahishwe igice cya karindwi umurongo waho wa 13 igice cya karindwi umurongo wa 13 turageza ku wa 14
haravuga ngo umwe muri ba bakuru arambaza ati aba bambaye ibishura byera ni bande kandi bavuye he murongo wa 14 ndamusubiza nti mwami wanje ni wowe ubizi arambira ati aba nabavuye muri urya mubabaro mwinshi urumva uwo mubabaro rero harimo kwitanga muntu mu mubiri wawe ni wa mubabaro ugira uwanze gukora ingeso zawe ukemera kwemera ibyo umwami Yesu Kristo ashaka akaba ari byo ukora bikaba rero habaho n'umubabaro ukabije wo kurenza kugeza naho wanapfa uzize ibyo ngibyo nkuko abamartiri babigenjeje aravuga ngo ndamusubiza nti mwami wanje ni wowe ubizi arambira ati aba nabavuye muri urya mubabaro mwinshi kandi bameshe ibishura byabo babyejesha bameshe ubyumve neza kandi bameshe ibishura byabo babyejesha amaraso y'umwana w'intama nicyo gituma baba imbere y'intebe y'Imana bakayikorera mu rusengero rwayo kumanywa na nijoro ibindi bikurikiraho by'isomere urabyumvise ko bisaba guhora umesa ibishura byawe mu maraso y'umwana w'intama n'ukuvuga ngo kwakwizera kwawe kwakwizera ijambo ryawe ugomba kugukorera niyo mpamvu Paul nanone ajya avuga ngo work out your salvation ngo mukorere wagakiza kanyu mutitira mushyizeho umwete mutitira ko mushobora gutakaza umwambaro wanyu cyangwa mukaba murawufite ariko utameshe mubyitwararitse cyane mubishyizeho umutima mu buryo bukomeye cyane rero uko nguko niko tugomba kumesa umwenda wacu Imana ijya hari ibyanditswe hari ibyanditswe tujuru bisobanura kukumesa reka nkoreshe n'undi murongo umwe nanone uri muri mu byahishu ubugice cya 22 umurongo wa 12 kweza kwa 14 Imana iraguma ivuga kubirebana no kumesa ibyo bishura byacu 12 kugeza kuri 14 haravuga ngo tore ndaza vuba nzanye ingororano woni Yesu bivuga ngo dore ndaza vuba nzanye ingororano kugira ngo ngororere umuntu wese ibikwiye ibyo yakoze ndi alfa na omega wa mbere n'uw'inyuma tangiriro n'iherezo hahirwa umurongo wa 14 hahirwa abamesera ibishura byabo kugira ngo bemererwe kwegera cya giti cy'ubugingo kandi banyure mu marembo binjire muri rwa rurembo hahirwa abantu bahirwa nabo bemera kumesa ibishura byabo bakabimesa mu maraso y'umwana w'intama w'Imana kugira ngo bazemererwe kwinjira rero ibyo ngibyo murimo murabyumva yuko kuba ujya uri church member uri uwarwa mu itorero ry'iwanyu pasteur akaba kuzi uri umudiakoni uzwi muri korali bakuzi uri umuvuga butumwa uzwi uri pastor uzwi uri bishop uzwi uri reverend uzwi ibyo ngibyo byose uzwi no mu gihugu bakubaha ibyo byose nta kintu bivuze niba utamesa ibishura bya mu maraso y'umwana w'intama umenye ngo mu byukuri uzaboneka mu bahanjuzi uzaboneka mu itorero risa nk'iri rya Laodikia rimo rishyirwaho rifite blame ikomeye ntabwo rero azamuka ntabwo bishoboka kuko Imana ntabwo yo irya ruswa rwose biradusaba kugira ngo twongere buri munsi uko bukeye umesa ibishura byawe urenuvere your faith urenuvere kwizera kwawe mu mwami Yesu umenya ngo wigenzura wikekinga ukamenya ngo ndimo neza ndimo ndakora iby'Imana ishaka ndagendera mu ijambo ry'Imana cyangwa ndimo ndagendera mu kwifuza kwangira muri kamere yanjye Imana idufashe kugira ngo aho hantu tuhumve kandi dushobore kuhagera kuko yusomyeza Zakariya nk'igice cya gatatu murongo waho wa 4 igihe bari bavuye i Babuloni muribuka Zakariya ahagaze imbere ya ahagaze ngo Satani arimo amurega afite ibiregwa murega hanyuma noneho ngo marayika tujuru nka sembore umwami Yesu aravuga ngo Satani ngo Imana iguhane n'ukuvuga ngo bari bavuye i Babuloni baraza barimo barashevusha barashaka kongera gusubira ku rufatiro ariko mu byukuri baracyanduye ntabwo imyambaro yabo irameswa ntabwo bari bagatunganye bari bagifite ibintu bari barangije bigendana n'ibyo mu mategeko nibwo bari bakigaruka barimo bayasubiramo kugira ngo bayubahirize neza uko bari ko yarameze usomye kiriya gice neza hanyuma ndeka mpagusakire kugira ngo mpagusomere ndacyafite utunota dukeya ni Zakariya igice cya gatatu murongo waho wa 4
murongo waho wa kane reka masome nihuse. Marayika abwira abari bamuri imbere ati nimumwambure iyo myenda y'ibizinga. Ubwo nari nsomyaho nashakaga cyane, ariko hejuru urumva yari afite imyenda y'ibizinga, bisobanura yuko mu by'ukuri bizeraga Imana ariko ntago bayubahirizaga nk'uko bikwiriye. Kandi usomye igitabo cya Ezra bazamuka bava mu Egiputa, urabibona ukuntu Ezra yagombye kugenda basubiza mu mategeko aho bari baragiye babyangiza n'ibi bitabo bya Zakariya. Bo bari abahanuzi Zakariya na Hagar, ariko yisomye nk'igitabo cya Ezra ubibona neza bakivayo uko bari bameze. Bari bafite imyanda myinshi ariko bafite n'ubushake. Noneho niho rero Imana niho Satani ahera arimo abarega, bakaba ntibari bwemerwe. Zakariya yari umutambyi, urumva yarahagarariye abandi benshi nk'uko yari umutambyi. Hanyuma baba ntibari bwemerwe ku Mana, niko Satani abareze arimo arabarega. Hanyuma noneho marayika aravuga ngo murongo wa kane, marayika abwira abari bamuri imbere ati nimumwambure iyo myenda y'ibizinga. Maze abwira Yeshua ati ngukuyeho gukiranirwa kwawe kandi nkwambuye imyambaro kandi ndakwambika imyambaro myiza cyane. Ajya kuyimwambura yabwiye Satani ati igirayo, ate se ubuyu ntameze nk'umushimu ukuye mu muriro? Mu byukuri ati nakanga kanirokoreye kavuye i Babuloni, nubwo afite imyambaro y'ibizinga ariko aho avuye nzi ko ariko kure cyane. Ati rero reka nze mwambike, mwambure imyambaro y'ibizinga. Ni ukuvuga ngo nta favela Imana iri bukugireyo kuvuga ngo upfe gutambuka n'imyambaro y'ibizinga, ahubwo favela ibukugire ni uyu munsi kubwo ubutumwa bwiza, ikakwambika ugakuramo iyo myambaro y'ibizinga, ugashobora kwambara imyenda yera ugatungana. Kuko ibintu byo kuremekanya byo Imana ntabwo ibyemera. Ni nabyo Yesu yigeze kuvuga muri Matayo igice cya 9 umurongo wa 16, aho yavugaga ati nta muntu wafata umwenda mushya ngo hanyuma ngo ashyiremo ikizinga gishaje. Ati ntabwo byabaho, ati ngo ashyiremo ikizinga, akiremo ikiremo, ngo afate nk'umwenda mushya waba wacitse hanyuma ashyiremo ikiremo gishaje, awongereho igitambaro kandi ashyiremo igitambaro gishaje. Ati ntabwo bya, ati kuko byatuma uwo mwenda ucika cyane. Rero ati umwenda mushya bawongereho igitambaro gishya, ntabwo wafata umwenda mushya ngo ushyiremo igitambaro gishaje. So icyo kintu rero kirebana no kuremekanya, ntabwo Imana yiteguye kuremekanya kuri twe kuko ntigeze ibivuga, ahubwo iratubwira ngo nitumese ibishura byacu mu maraso umwana w'intama w'Imana, kugira ngo twemererwe kuzagaragara, kuzabana n'umwana w'intama, kuzagendana nawe aho agiye hose. Ngiryo rero itorero umwami Yesu ari bwishyire itorero iryo ngiryo nyine ridafite ikizinga, ridafite iminkanyari, uko nguko niko yabivuze. Azishyira itorero rya ridafite ikizinga, ridafite iminkanyari. Biri clair, duhora tubivuga buri munsi, nuko uko Yesu niko ari buri tware, ntabwo ari buri tware risa nabi. Noneho rero bene data, nyuma y'ubu butumwa bwiza twumvise, nyuma y'ibi byanditswe byose dusomye, nubwo mbisomye ndimo nihuta ariko ndibaza yuko byumvikana mu matwi yacu, uramutse hari nibyo byagucitse ukaba utabyumvise neza, uragenda bakaguha, uraza kuri radio bakaguha, bakaguha icyigisho ku buntu, ntabwo tukigurisha, ukagenda ukicara neza ukabikurikira, hanyuma ugafata icyemezo ukamenya ngo ese ntegereje umwami Yesu cyangwa se mbivuyemo singimutegereje. Aho kugira ngo wibeshye ko umutegereje kandi nanone utamutegereje. Yabwiye itorero rya Philadelphia ati uri umunyantege nke ariko nzi ko witondereje, mu ntege nke zawe witondera ijambo ryanjye. Rero ntabwo iryo jambo ry'Imana kuryitondera, ntabwo mu by'ukuri bigoye, kuko twihanganira ibindi bintu bitugoye cyane kurenzaho by'amagorane y'iyi si kandi tukabyihanganira kandi tukabicamo. Rero ntabwo twananira kwihanganira ku bintu birebana no gukiranuka, ibintu bizaduhesha ubuzima bw'iteka, kuko mu by'ukuri tuzi ejo mudira ndimo nganira n'umuntu, tuzi kwitanga cyane iyo turimo turengera ubu buzima bwacu, nyamara ubu buzima bwacu bwa efemere bw'akanya gato bumara imyaka 70 80,
tuzi kuburengera iyo umuntu yarwaye yatanga ibyo afite byose kugira ngo aburengere budapfa arengera umwana wadapfa n'abaturanyi n'abagenzi nabo mukorana ku kazi bagakontribuwa kugira ngo uje kwivuza mu Buhinde kugira ngo udapfa abantu tuzi kubwitaho niba twita ku kintu cy'ikimenyetso cy'ubuzima twakabaye twitanga gute kubw'ubuzima nyabuzima kubw'ubuzima bw'iteka aho uzabubura ukabubuze info pour tout bitagira deuxième session bitazabaho gusubiramo ngo noneho uvuge ngo yaya ngo noneho nshize ubwenge kugihe ngo noneho reka bampa amahirwe mashya nongere nsubiremo nta yandi mahirwe mashya biba birangiye nta kindi kiba gisigaye nuko uvuga ngo upfuye uyu munsi niba udapfiriye mu mwami Yesu Kristo nta kindi bimwe bababwiye bya purgatory ntabwo biba muri bibiliya nagira ngo mbabwire ngo ibyanditswe biradusobanura neza bikavuga ngo kuko umuntu yapfuye igikurikira nta kindi ari urubanza rero muri urwo rubanza either uzatsindwa cyangwa se uzatsindishirizwa kuko wari usanzwe ufite ubana n'umwami Yesu umwami wawe rero nagira ngo nongere nibutse nongere nkangura imitima yacu twese mu izina rikomeye rya Yesu kugira ngo imitima yacu ikanguke dushobore kuba maso kuko Yesu Kristo abasha kuza umwanya wari wo wose rero asanze warapfuye nukufuga ngo imirimo yawe ya mirimo yo muri Kristo Yesu ya myambaro wapfuye wambaye ariko imyambaro yo gukiranuka yabera niyo ndimo mvuga ariko kwa kwizera umwami Yesu Kristo ariho wa mwambaro yo kugeneye imfatiro z'isista nabaho wa mwambaro yari yaguteguriye ni nawe ugomba kuzagusangamo akaba ari wasanga wambaye kuko uwo mwambaro uyakuremanye uwo nguwo rero niwo uzakuzura ntawo rero ufite nukufuga ngo ntabwo uzaboneka muri bari abari buzuke kuri wa muzuko wa mbere uzategereza umuzuko wa kabiri ariwo wa undi bazazuka kuzukira urubanza kandi ngurupfu rwa kabiri rukongera kwabagiraho urutabi mu byukuri biteye ubwoba ubu butumwa bwiza ndimo mbwiriza ntabwo burebana n'abantu bo mu itorero gusa burarebana n'abapagani bose bari hanze kuko abantu bose baremewe muri Kristo Yesu nta handi batorokera niwe wabaremye kandi baremewe we kugira ngo bazakore ya mirimo kuba batayikoze rero ntacyo bitwaye Imana ariko bafite urubanza kubera ko ikintu cyose cyashyizweho cyaremewe kugira ngo gikore ikintu runaka mikro ndimo mvugira yaremewe kugira ngo irangururijwe itarangururijwe bayijugunya ntacyo yabimaze ikirahure cyagenewe kugira ngo bakinyweremo kidashobora kunyweramo bakijugunya inkweto umuntu yazikorewe kugira ngo abantu bazambare udashobora kuzambara ntacyo zaba zikumariye ni ukuvuga ngo n'umuntu udakora imirimo yaremewe nawe ntacyo abamariye Imana niyo mpamvu azapfa buheri heri Imana rero dufashe kugira ngo dukanguke kugira ngo tube maso kugira ngo twikize twirokore iki gihe kiyobagiza kuramo baboko ya satani abari urimbuka wenyine ariko tutubahaga ubugingo bw'iteka Imana itugire neza reka dusenge Imana dutabare mu izina rya Yesu databuja wera mu izina ryawe rikomeye wowe nzi neza kuba inyuma y'ijambo ryawe kugira ngo urisohoze n'ubi inyuma yaryo mwami wanjye kugira ngo ukangure imitima isinziriye mwami wanjye kugira ngo wera wa Isirayeli ukore mu matwi azibye ukore ku maso ahumye mu izina rya Yesu kugira ngo dukangukire kugutegereza tugagukire kugukorera tugagukire kuba abo waturemeye kugira ngo tubebo kugira ngo tuzabeho tudakozwe n'isoni two kuzaba twarabereyeho kuzarimbuka hago tuzabereho kugira ngo tuzahagarare imbere yawe tukumurikira imirimo nkuko wayiduhaye mu izina rya Yesu Kristo kuko umugaragu wawe yarakubwiye mwami ngo mwigishe kubara iminsi ye ngo kugira ngo atunge umutima ngo ubwenge mwami wanjye kandi waravuze ngo umunyabwenge nuzi kwita ku iherezo rye reka rero ubidukangurire mwami mwiza kugira ngo dushobore kuryitaho reka usobanure ijambo birenze uko narisobanura gitari kisungwa n'amahanga urisobanure mu mitima y'abaryumva n'abandi bose bazaryumva mbigusabye mu izina ryawe ryera mwami Yesu Kristo amen nagira ngo mbibutse nimero yanjye kuba bafite inyunganizi ku kintu icyo ari cyo cyose ni 0784-66-63-4 nongere nsubiremo 0784-66-63-4 Yesu abagirire neza bye.